Je gukora iki ko nababujije kuja murangira mu rutoki ntari kumwe namwe? Nk'ubu wizanye ute? Igitoki nakiguze mbere, ninjye wiguriye igitoki mbere. Ukigurisha kabiri kubera iki? Kagurirwa irimbi karindagira. Ntabwo nshobora. Yewe, nta muntu wanguriye igitoki, Ndimo naje. kwihuta. Nyine nabiyamye kungira mu Igitoki cyanjye. rutoki. Kwihuta, nshaka kujya mu kazi. Itonde. Mbega umusaza! Uwo nawe ntimumubwire ko ndi hano, mucece. Inaha ni njyewe ugiraga urutoki rwiza rw'ingaga aha. Hose ni ahawe? Ewe, dore kuva ijya hepfo ku mukoki hariya twahereye ni mu kwanje, ukarinda ugeze inaha tugeze. Irihe bangara muze? None se iki gitoki cyo cyambogoya ntago wakimpa? Iki ngiki se? Igitoki cy'ingiyi. Ha, hafu udatuma banyica. Iki cyaguzwe na bane. Iyo uzaza mbere niwe Ariko uzagira. ukimpaye naguha amafaranga, kuko ahantu nkorera abakiriya baba bashaka ibintu by'imineke. Iki gitoki. Wareka nkaguha ikikuzanye. Nta kibazo nacyo wakimpa, ariko niba cyaraguzwe jya uzanshakira ikindi mu kindi Have iki cyiciro cyatuma wanduranya. Reka tugende unyereke igitoki cyanzanye, hanyuma ubundi ngende. Arega nanjye iki. Yemwe, uzaza mbere niwe uzaza, cyangwa bazahahurire bite. Ni iki? Ni iki ngiki? Ari cyizara. Cyaribaraga. Ni mujuba. Kino gitoki se bunangahe muze? Ko nari nashakaga kinini. Tubare kwibere ca kugiseri. Oya, tubare dutere jumura. Mbo. Twumvikanire hamwe. Bampaga 9000. 9 yose? 9, tugapfa iki 200. Ariko twari twumvikanye ko naguha 6. Have, si 6 ubwo byavamo. Nibura iki gitoki urabona ari amaseri yo hasi atatu, ntabwo ariho, hariho utuntu tw'utwana gusa. Mbese. Ukurikiye ririya seri rijya kwegera irya ngoma niryo ryakabaye ari rinini, ariko urabona ntabwo ari rinini cyane. Gabanya nibura nka 6500. Ese wa mbere yampaga, ntangiye kukubesha, 8400, ndarazampa 9, ndamubwirisha aho 200 aranga. Ubwo ari weho rero ntacyo, mpa 6800. Nakayaguhaye, ariko urabona hari umuntu agiye kucyotsa yahomba. Kanguhe 6500. Uko uzakirya ntibindeba, twumvikane 6500, ariko ikivovu uragisiga kuko ndagisimbuza ikindi ku musarani. Iki kingiki, iki kivovo se? Eh. Uyu ikivovu gitware n'amakomo bitware. Njyewe icyo nshaka ni igitoki. Ubwo urampa n'uriya mutumba ufashe ku gitoki. Ntacyo, ubwo nawe n'umutangatanga ntabwo uhari, shiraha rero. Ese muze? Ntacyo gazana. Wampaye na karandi kubona gatoya. Oya. Kumvikana hamwe nkakongeraho 1000. Kariya bakaguze kakiri Kariya kari umubyare. mu makoma kariya ka. Uragura nturagura? Ndagura, reka nkwishyure. Winjagajagira urutoki. Reka nkwishyure muze. Gira gira. Gira. Harya nari wari undi mangahe? Eh? Wari undi mangahe kugira ngo tubare dukateho? Ibyo ni ngombwa ngo ubimbarije hano se? Muzerega, none se kurya ni ukwishyura? Nyine nkurimo 16. Koko 16? Ahubwo se Kandi urumva utaransigaramo, nzagashakisha. muze? Itonde burayi, witonde, nzagashakisha, nzagaguha. Oya rega muze, nanjye buramba nakwigomwe, njyemo iki gitoki ngitware, eh? Noneho unsigaremo cumi na bingahe, unsigaremo andi uzajya ugenda unyishyura gake Ese gake. ugiye kumfatira? Oya, ntabwo ari ukugufatira muze, rega tujye tumenya yuko nanjye mba nigomwe nkaguha ibyanjye nk'inshuti yanjye. Nese ubundi ko gataranavamo mugo ngufitiye? Ah, nyamara ushaka wanyishura. Rega muze, kurya ni ukwishyura. N'ejo Nta buriya na wagiye. Makeya se umpayeho. N'ejo ndaza uze kunyura ku muhanda, ndaguha agacupa. N'ejo nta wamenya, wankenera nkaguha n'ibirenze. Rega ujye ubimenya. Urampa agacupa? Ndaguha agacupa. Ntacyo, ubwo katugende ngasome. Tugende ugasome. Noneho iki gitoki ndohereza umwana aza agitema. Oya, nta muntu ngiraga mu rutoki ku cyumweru. Nzaguha itariki yo kugitema. Se ko nashakaga kucyotsa, nari mfite gahunda y'abakiriya. Nyine ndakwiyamye. Tugende ndaguha umunsi uzaziraho kugitema. Tugende. Ka birabujijwe kwizana muno utambajije. Ese Hari igihe wagira uwo uhuriramo nawe akaba aguhaye nyoko. Koko uri umukobwa wa Venansiya? Nta nabimenye. Ariko ubaga iyo mu mashuri? Iyi ntabwo mba mpari. Okay. Cya gitoki se wagurishaga ni iki? Ni iki rero? Kiriya? Ninatumyeho Venansiya. Mbere yakundaga agatoke, ndavuga inti kamubaza, ariko ubwo rero kirebe. Ndabona ntacyo bitwaye. Ariko irandwara yewe sha, izamuzironda ubu ntakiva ahari. Oya, wagize ngo si ibibazo. None se muze, kiriya gitoki uragica angahe? Iki? Iki rero bampaga 12. Oya. Oya da. None uri gutanga angahe? 8. Ah, cyaba ari nyoko wiyizi. 8, kandi nkahita ndahita siyo yampaye. Hajya uvuze? 8. 8, ntacyo. Ubu se ntiwandebera abana hariya mu rugo nkahita nkijyana? Oya, kugica aka kanya se? Ntabwo bibaga byiza. None ubwo gahunda ni iyihe? Iwanjye rero iyo uhaguze igitoke ugahita ugica, ubwo imibyare zisigaye ntizibaga zicanye, bibaga birangiye. Ese? Ubwo ndaguha igihe. Ariko ntuntindire. Igitoki ntuntindire. Andavayo wowe, tugenda unyishure, ndakubwira igihe uzazira kugica. Ngiki rero. Yego. None se nangahe ko mbona kino gitoki? Ajya usanzwe ubicuruzaga? Ndabicuruza, ariko nyine uramfasha nk'umuntu wanjye, urabona ko ndi bube nkeneyemo inyungu, urambwira kuri makeya, ndi no kwihuta ahubwo. Bampaga 11 rero. 11? Simuze, ubu ngubu urabona nakuramo angahe koko ko ibitoki byahendutse? Usibwa urakuramo, nawe ugurishe ku iberibere, ubibere nuje uraritangira 400, 400 ntiwahita ugakuramo. Umva rero, na si wowe uri gutanga angahe? Ngiye ndaguha 6000, nibyo mfite. Bingahe? Muze, ndaguha 600, ni ukuri. Gira 600. Ubu se iryo jana ni iry'iki? Wareka nkaguha 600 nanjye Umva. mbacuruza nshaka. Uwo mugore uje ntumubwire ko ndi hano. Aramutse. Mwaramutse neza. Kuri hano se mutura? Wowe se ahubwo kuri hano? Ngiye guca igitoki cyane. Ariko se iki gitoki ubundi ntigishobora ko mvuye no mu rugo wa musaza ntiwamubuze, iki gitoki ndagitemara. Igitoki cyawe? Ngiye maze kwishyura nonaha amafaranga, mbwira gute ko ari igitoki cyawe? Wishyura amafaranga? Maze kwishyura amafaranga, nyahaye umusaza nyir'urutoki. Nta kuntu waza umbwira, ahubwo unitegereza. Ni igihe waguze iki gitoki mbere. Ubwoba. Ntabwo wagitema rero. Uzi ukure uje witegereza se bimusheshura ari mu bikira aho kino gitoki maze kucyishyura, ahubwo nyir'ubwite naza ambwire neza ukuntu Umusazi. bimeze. Mbisa ritemera igitoki. Mbabarira Uzi ko uri cyane. umusazi? Igitoki cyanjye Njyewe ngiye naguze, igitoki cyanjye naguze Oh, mbere. madam. kurangura, ntabwo nari Uje gukora iki ko nababujije kuja murangira mu rutoki ntari kumwe namwe? Nk'ubu wizanyure. Igitoki nakiguze mbere, ni njye wiguriye igitoki mbere, ukigurisha kabiri kubera iki? Kagurirwa irimbi karindagira. Ntabwo nshobora Yewe, nta muntu wanguriye igitoki. Ndimo Naje. kwihuta. Nyine nabiyamye kungira mu Igitoki cyanjye rutoki. nijye Kwihuta, nshaka kujya mu kazi. Itonde. Mbega umusaza! Uwo nawe ntimumubwire ko ndi hano. Oya, Mucece. banza Banza dukiranure, dukiranure. Urimo urajya hehe muze? Waye iki? Arajya he koko? Hano inama yaremeye hano ni iyi. Iby'inama. Muzehe. Ko mbona muri hano bitagenze bite? Makuru y'iminsi zanyu. Oya. Muze, bimeze bite Ntabwo ko ari mbona neza. abantu bari hano n'umuhoro ku gitoki cyane? Nawe umbarire, wageze hano Mwaje ute? Uje ute? Mwaje mute? Njyewe nari nje gufata. Ha? Muzehe Nishyuye nonaha. Yeme. Ugiye gucuruza. Sinakwishyuye kera? Mwishyuye iki? Wanyishuye iki? Mwishyuye. Sinakwishyuye iki gitoki cyane? Inka yanjye, igiki? Ninjye wamwishyuye mbere. Igitoki maze kumwishyura. Nyumvira ibyaba abagore. Ah. Tinyuka kugurisha abantu bose bangana gutya? Ni bande? Kandi uzi yuko igitoki cyari icyanjye. Warambwiye ejo bundi uti, ndakubwira ati nze kugitwara. Ngo ryari? Icyumweru ntago dukora, sinkuzire mu rutoki, ndabyubaha. Ku wa mbere nibwo nari kuza kugitwara, none ngeze aho mpasanga aba bantu bose. Ha, ubwo ufite gihamya cy'ibyo bintu mbwiye? Ese muze, aba bantu bose koko warabaguriye? Warifashe, aba bantu bose bari hano. Ese igitoki koko warakiguze? Ikiguze 6500 ejo bundi kwa Nawe? gatandatu. Narakiguze, ahubwo njye nyiguze nonaha. Muzehe, warifashe, aba bantu bose ubagurisha igitoki kimwe? Kazi yazizi yazizi, ariko si uburenganzira bwanje. Niko tate, iki gitoki warakiguze nawe? Narakiguze rwose. Nawe? Ati naranakishyuye, njye narishyuye 8000. Njye mwishyuye nonaha, nanjye no gucuruza ndimo ndarangura nawe igitoki, none nyumvire. Tate, nk'uwo muhoro hano, iki kigabo nta nubwo gikwiriye kuba mu bantu, mureke. Sigaho, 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 mureke. Ariko ubundi kwanza kamanze mbabazi. Tumujyane. Ngo Kumujyana kuri polisi. Oya, mwese ngo mwaguze iki gitoki, mparesi, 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 mumperesi. Ariko se muze, niba nta resi ihari, njyewe ntabwo uzi ko njyewe amafaranga yanjye nayaguhereye ku kabari, Ubundi ayaguha mwamujyanye kuri turi polisi. Ubundi gukura rero njye mideli. ndumva uyu Hariho mugabo undi. twamujyana mu buyobozi. Muze, ntabwo ukwiriye kuba mu bantu. Oya, tumujyane mu buyobozi. Ah, oh, reba uyu Oya, musaza. Kukigurisha ni uburenganzira. Tumujyane kuri polisi. Reka tumujyane. Ariko nyine umva, yewe, yewe, ntazongera, sinzongera. Duha amafaranga yacu.